abakunzi b'umuryango TV ndabasuhuje mbahaye ikaze mu biganiro tubategurira umunsi ku wundi. Uyu munsi rero nahisemo kubabwira byimbitse ku rubanza rwa Dr. Christophe Akayumba ku munsi w'ejo hashize. Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwafashe icyemezo cyo kumurekura agirwa umwere ku byaha yarakurikiranyweho. Ngiye kuzangarukaho wakibaza uti ese urubanza rwe rwari rutera rute? Ibyo yashinjwaga ni ibiki? Ni ibihe byaha ubushinjacyaha bwari bumukurikiranyeho? Ese ibyateshejwe agaciro ni ibihe? Kuzihe ngingo z'amategeko kugera ubwo amara igihe kingana n'umwaka n'andi mezi arenga umuntu nka Dr. Christophe wari umwarimu wigisha muri Kaminuza y'u Rwanda, bikarangira amaze umwaka wose adakora akazi ke, adakora n'izindi business zimwinjirizaga n'imbara zifite, ariko bikarangira aho iyo minsi yose ayimaze afunze, nyamara akurikiranyweho ibyaha byarangiye atabihamijwe urukiko rukamugira nyine umwere. Uregwa rero nk'uko natangiye mbibabwira ni Dr. Christophe Kayumba. Uyu nguyu yarakurikiranyweho ibyaha bitandukanye, ariko nk'uko nabibabwiraga icyaha akurikiranyweho nyirizina ngo ni ugukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato umuntu ufite nibura imyaka 18 y'amavuko, n'ubwinjiracyaha buhanirwa muri icyo cyaha. Ibyaha ngo biteganywa kandi bigahanishwa ingingo y'ijana na 34 y'itegeko nimero 68 agakoni kabiramye muri 2018 yo kuwa 30 z'ukwezi kwa 8 2018 rikaba riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Christophe Kayumba amaze kugezwa imbere y'ubutabera n'ibirego by'ubushinjacyaha, yarakurikiranyweho ibyo byaha nyine nari maze kugarukaho haruguru. Imiterere y'urubanza rwe rero ukuntu yari iteye, Dr. Kayumba Christophe yaketsweho gukora ibyaha byavuzwe na magarutse hariya haruguru ubwo yaregwaga nyine n'uwitwa Yankurije Marie Gorette ngo ku bihe bitandukanye by'umwaka wa 2012 ubwo yakoraga mu rugo iwe mu mudugudu wa Kagara, akagari ka Nyabisindu, umurenge wa Remera ho mu karere ka Gasabo, birumvikana ni hano mu mujyi wa Kigali. Avuga ko yamukoresheje imibonano mpuzagitsina ku gahato ubwo yari umukozi we wo mu rugo icyo gihe, ariko kaba ngo yari afite imyaka 23 y'amavuko. Anaregwa kandi n'uwitwa Narindwa Fiona Mutoni w'imyaka 27 nawe y'amavuko mu kwezi kwa mbere 2017 ngo yaragiye kumukorera imibonano mpuzabitsina ku gahato ubwo yaramuhamagaye ngo azamuhe recommendation letter yagombaga kumwemerera gukora imenyereza mwuga mu kigo cy'itangazamakuru cy'igihugu kizwi nka RBA. Ikindi Dr. Kayumba yarakurikiranyweho n'ubushinjacyaha bwaregeye nyine urukiko ko uyu Dr. Christophe Kayumba ngo yari afite ngo icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato n'ubwinjiracyaha muri icyo cyaha ngo bushingiye ku buhamya bwavugaga ko ngo bakorewe icyaha abo ngabo bagikorewe barimo Yankurije Marie Gorette ndetse Narindwa Fiona Mutoni, ngo ku mvugo y'umutangabuhamya Nahayo Robert uyu yari umuzamu wa Dr. Christophe Kayumba, no ku buhamya bw'uwitwa Joseph Njuguna uyu nguyu nawe ngo akaba yarayoboraga ishami ry'itangazamakuru muri Kaminuza y'u Rwanda aho Narindwa Fiona Mutoni yigaga, no kuri Core History igaragaza uburyo Dr. Christophe Kayumba yavuganye ngo na Narindwa Fiona Mutoni akamwoherereza n'ubutumwa bugufi bumusabira igifungo cy'imyaka 10. Ubushinjacyaha bugendeye kuri ibyo ngibyo byose bwavugaga kuri biriya bimenyetso birimo na Coris turi igaragaza uburyo nyine Dr. Christophe Kayumba yavuganaga na Narindwa Fiona Mutoni mu buryo bwo kumwakira stage cyangwa se imenyereza mwuga kuri RBA. None ubushinjacyaha bugendera kuri izo ingingo ebyiri z'ibyaha nagarutseho maze kubabwira, bumusabira igifungo cy'imyaka 10 yose n'amezi 6 kuri ibyo byaha byombi. Ariko mbere y'uko urubanza ruburanishwa mu mizi, Dr. Christophe Kayumba n'umwunganizi we batanze inzitizi bavuga ko ngo afunzwe mu buryo bunyuranije n'amategeko, basaba urukiko nyine kubanza kubisuzuma agafungurwa by'agateganyo ku buryo yanahabwa n'uburenganzira bwo kuburana ari hanze.
cyo gihe rero ubushinjacyaha bwavugaga ko iyi nzitizi ngo iyo nzitizi Christophe Kayumba yagaragazaga nta shingiro ifite bagasaba ko yakomeza kuburana afunze ndetse urukiko runategeka ko iburanisha ry'urubanza mu mizi rikomeza kuko bumvaga ibyo yaraburanyeho kuyifungurwa n'ifungurwa rye kitafatikaga nk'uko ubushinjacyaha bwakomeje kugenda bubivuga. Dr. Christophe Kayumba rero we yahakanye ibyaha byombi yaregwaga n'umwunganizi we, bakavuga ko ngo ari ibyo bamugeretseho ko nubwo ngo yankurije Marie Gorette yari umukozi we wo mu rugo ngo atigeze amusambanya na rimwe cyangwa ngo abigerageze mu buzima bwe. Yavuze ko kandi ngo Narindwa Fiona Mutoni atigeze agera iwe. Bavuga kandi ko ngo abatangabuhamya bashingirwaho ashinjwa biriya byaha byo gufata umwana ku ngufu cyangwa se uriya mukobwa ku ngufu no kumukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato, ibimenyetso bashingiraho n'ubuhamya bashingiraho nta shingiro bufite. We Christophe, Dr. Christophe Kayumba we akisabira guhita arekurwa nyuma yo kumva ukwisobanura kwe. Urubanza rwe rero rwakomeje gutyo, urukiko rwisumbe rwa Nyarugenge rumaze kumva ubusesenguzi ndetse n'ibyo ubushinjacyaha bushinja Dr. Christophe Kayumba no kuburana kwiwe butegeka ko byibura kubura iburanisha rishobora guhita ritangira kwinjira mu mizi binyuze mu busesenguzi ubucamanza bwagombaga gukora. Icya mbere baheriyeho ngo ni ukumenya niba imvugo zavugaga ko bakorewe icyaha abatangabuhamya ngo ni na ziriya call history ngo byashingirwaho hemezwa ko Dr. Christophe Kayumba nyine ngo yakoze icyaha cyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato n'ubwinjiracyaha muri icyo cyaha. Mu gace kayo kiriya ngingo ya mbere twakita nka A ngo kubyerekeranye no gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato, ubushinjacyaha bwavugaga ko ngo mu mwaka w'2012 uwitwa Yankurije Marie Gorette wari ufite imyaka 23 y'amavuko yagiye gukora akazi ko mu rugo kwa Dr. Kayumba Christophe ngo hari mu mudugudu nyine wa Kagarara Kagari ka Nyabisindu mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo. Hamaze iminsi itatu gusa Dr. Christophe Kayumba ngo yahise amuhamagara ngo aza mukorere isuku mu cyumba araramo maze ngo ahita amusambanya ku gahato. Ibimenyetso rero ubushinjacyaha bwashingiragaho ngo akaba ari imvugo ya Yankurije wareza avuga ko ubwo yari ageze mu cyumba agiye kumukorera nyine isuku yamukururiye ku gitanda ngo akamutura nyine kuri icyo gitanda cya Kayumba arasanzwe aryamaho agahita mujya hejuru akamusambanya. Ubushinjacyaha rero nanone bugashingira kandi ngo ku buhamya bwa Nahayo Robert, uyu nguyu yari asanzwe ari umuzamu wa Dr. Kayumba Christophe igihe ngo Yankurije yahakoraga, ngo akabahamya ko Dr. Christophe Kayumba yakoresheje imibonano mpuzabitsina ku gahato Yankurije amaze igihe gito ahageze nyine mu rugo rwe kugira ngo amukorere akazi ko mu rugo, ngo akaba yaravuze ko Yankurije yamubwiye ko ngakwiye kureka akazi ko mu rugo kwa Dr. Christophe Kayumba. Umuzamu nyine Robert amubajije impamvu ashaka guhita areka ako kazi, ngo uwo muzamu Robert yahise abwira Yankurije yahise asobanurira Robert ko ngari ukubera ko ngo adashobotse Kayumba Christophe nyine ntagashobotse ngo ko yamusambanyije ku gato. Ubushinjacyaha rero bugashingira kandi ku kuba ngo Nahayo Robert avuga ko atari we wa mbere byari bibayeho, ngo kuko hari n'undi mukozi wo muri urwo rugo witwa Umulisa ngo wigeze gushaka akazi kwa Dr. Christophe Kayumba, ngo ariko nanone uyu Dr. Christophe agashaka kumufata ku ngufu ariko uyu we yaje kumutoroka ariruka ngo asa n'ubabaye cyane ashaka kurira Robert, n'ubundi asanga wa uyu mukozi aramubaza ibyari bimubayeho aramubwira ati ntago yibaza ngo impamvu mama we yamubyaye, yamubajije impamvu atangiye kwicuza impamvu yavutse avuga ko ari uko ngo yaragiye gufatwa ku ngufu. Ibyo ngibyo nibyo ubushinjacyaha bwashinjaga Dr. Christophe Kayumba bwagenderagaho. Dr. Christophe Kayumba avuga ko
cyaha we ntacyo yakoze we n'umwunganizi we bakavuga ko ibikigize ngo bituzuye kuko kugira ngo kibeho hagomba kuba habayeho kwinjiza igitsina cy'umugabo mu cy'umugore nta bwumvikane kandi ngo bikagaragazwa na raporo ya muganga isobanuye ibyo yabonye nyamara ubushinjacyaha ngo bukaba butarabashije kugaragaza neza ibyo bimenyetso bakavuga kandi ko ibindi bigaragaza ko icyo cyaha nta cyabayeho ari uko ngo yankurije atigeze atabaza kandi yari afite abaturanyi cyangwa ngo abimenyeshe kwa rugamba aho yaje iwavuye agategereza kujya kurega nyuma y'imyaka 9 yose cyangwa ngo abe yaramenyesheje polisi Christophe Kayumba n'urwego rwamuburaniraga bakavuga kandi ko yankurije yabajijwe niba igitsina cye gisiramuye birumvikana cya Dr. Christophe cyangwa kidasiramuye akavuga ko atabizi ngo kwiyaza kuba yaramusambanyije atari kuyoberwa imiterere y'igitsina cye akomeza avuga ko kuba yankurije havuga ko yabibwiye nahayo Robert ngo ari akagambane kuko bombi yabirukanye kubera ko ubwo yari mu kazi muri kaminuza y'u Rwanda ibutare barumunabe ngo baramubwiye bamubwiye ko uyu nahayo wari umuzamu ndetse na yankurije wamukoreraga mu rugo ngo basigaye babana nk'umugabo n'umugore imvugo zabo zikaba nta gaciro zikwiye guhabwa kuko ngo na yankurije atahakanye ko bari inshuti kuko yivugiye ubwe ko akimara gushaka ngo yasibye nimero za telefone z'abasore bose nyamara iya nahayo Robert wakoraga akazi k'ubuzamu kwa Dr. Christophe Kayumba ngo yo akayisigarana mu kumara kumva izo mpande zombi n'ibisobanuro haba ku ruhande rw'ubushinjacyaha ndetse n'ushinjwa na Dr. Christophe Kayumba urukiko rero narwo rwatanze ishingiro ryarwo ndetse nuko rubibona rugendera ku ngingo y'ijana 34 mu gika cyayo cya mbere aho iri tegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange igateganya ko umuntu wese ukoresheje undi kimwe mu bikorwa bikurikira nta bwumvikane bubayeho ngo hakoreshejwe imbaraga iterabwoba uburiganya ububasha mufiteho cyangwa abikoze kubw'intege nke z'uwakorewe icyaha ngo abakoze icyaha mu ngingo yayo ya mbere ngo bikaba bisobanura ko byibuze byasaba ko umuntu ashyira igitsina mu gitsina nyine cy'uwahohotewe cyangwa se mu kibuno cyangwa ku munwa cyangwa se ku wundi muntu indi ngingo y'ijana 17 mu mboni y'urukiko mu gika cyayo cya mbere mu itegeko nimero 027 hagakoni 2019 byo ryerekeye imiburanishirize y'imanza zishinja byaha yiteganya ko ubushinjacyaha uwakorewe icyaha cyangwa se abamufiteho uburenganzira ngiyo buregeye indishyi z'akababaro cyangwa biregeye umuburanyi ngo nibo bagomba gutanga ibimenyetso byemeza icyaha nyirizina mu ngingo ya 65 y'itegeko nimero 15 gakoni 2024 yo iteganya ko urukiko ari rwo rifite ububasha rwonyine bwo rupima ko imikirize y'abatangabuhamya ihuye n'ikiburanwa ifite ingingo zikiranuye kandi ikaba ikwiye kwemerwa cyangwa guhakanwa ntirwitsitsa ku mubare w'abatangabuhamya rwita cyane cyane ku bumenyi bwabo bw'ibyabaye no ku buryo babivuga uko byagenze ntacyo bihimbira ubushinjacyaha kandi mu gushinja Christophe Kayumba ubushingira ngo ku buhamya bwa yankurije wavuze ko Dr. Christophe Kayumba ngo yamuhamagaye ngo amukorere isuku mu cyumba akagenda agasanga yicaye ku gitanda yandika kuri computer mu gihe atangiye gukora isuku ngo akamukururira ku gitanda akamukuramo ikariso akamusambanya akamukomeretsa bidakabije ngo ko na murumuna wa Dr. Christophe Kayumba ngo yasanze ari kumusambanya anavuga ko atigeze atabaza kuko ngo nta muzamu wari uhari
urukiko umubusesenguzi bwa rwo rusanga ubuhamya butaba ikimenyetso gihagije gihamya Dr. Christophe Kayumba icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gato kuko nk'uko uregwa n'umwunganizi we babivuga nta kimenyetso kigaragaza ko uko gusambanywa kwabayeho kuko atigeze ajya kwa muganga mu gihe anavuga ko ngo yari yamukomerekeje cyangwa ngo habe hari n'uvuga ko yamutabaje kandi uregwa avuga ko yari afite abaturanye urukiko rwasanze rero kandi ubuhamya bwa Nahayo Robert nta gaciro bwahabwa ngo kuko ibyo avuga ari ibyo yabwiwe na yankurije kandi nk'uko byasobanuwe haruguru imvugo z'uyu zikaba zitashingirwaho zonyine mu gihe nta kindi kimenyetso gihari kizishyigikira ku byerekeranye n'ubwinjiracyaha mu cyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato ku cyaha cyakorewe yankurije Marie Gorette ubushinjacyaha bwavugaga ko nyuma y'amezi abiri n'igice yankurije Marie Gorette ngo akora mu rugo rwa Dr. Kayumba Christophe mu masaha y'ijoro uyu shebuja ngo yamwinjiranye kubera ko urugi rw'umuryango rwinjiraga iwe rutakingwaga abona muhagaze hejuru yambaye igikanzu kizwi nka peignoir igitsina cye cyareza abona ko agiye kongera kumusambanya ku gahato nk'uko yabikoze mbere ngo ahita abyuka amuhungira hanze y'inzu amwihisha inyuma y'imodoka naho aje kuhamushakira umuzamu witwa Nahayo Robert ngo ahita mukingurira karyango kari mu rubavu rw'inzu gasohoka hanze y'igipangu haramwisha shebuja asubiye kuryama aragaruka arara yicaye kuri bariza iyo nzu nyine ya Dr. Christophe kugeza bukeye ngo aguma mu kazi kugira ngo ukwezi kwe gushira hembwe atahe ari nako byagenze ubushinjacyaha rero bukamurega iki cyaha bushingiye ku buhamya bwa yankurije nubwa Nahayo Robert uvuga ko Dr. Kayumba Christophe yashatse kongera gusambanya yankurije amusanze mu cyumba nijoro akamucika akamwihisha hanze inyuma y'imodoka akamukurikira yambaye nyine yakanzu yakundaga kwambara izwi nka peignoir akamubaza aho Goretti ari akamubwira ko atahazi agakomeza kumushakisha mu byumba byose no muri dushe akamubura kuko ngo yari yamukinguriye yagiye kwihisha hanze mu kibanza cyari kirunzemo broke sima akaza kugaruka akarara yicaye hanze nk'uko abivuga kuri icyo cyaha cyakorewe Naringwa Fiona Mutoni ubushinjacyaha bwavugaga ko Naringwa Fiona Mutoni ngo wigaga muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'itangazamakuru School of Journalism and Communication ngo yifuje gukora imenyereza mwuga internship mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA icyo gihe Dr. Kayumba Christophe wari umwarimu muri kaminuza nkuru y'u Rwanda akaba yaramuhamagaye kuri telefone amubwira ko hari umuntu wo muri RBA ushobora kumuha recommendation letter akabona internship kuri RBA anamubwira ko ngo afite amahirwe yo kuba yahabwa recommendation ndetse anamusaba kumusanga hitwa ku gisimenti mu murenge wa Remera nyine ngo nibwo Naringwa Fiona yafashe moto maze Dr. Christophe Kayumba agenda arangira umumotari aho aherereye nibwo yagiye kwisanga abona ari mu rugo rwe hagezeyo amwakirira mu ruganiriro ariko akabona yasinze abonye ukuntu ameze ahita yiyumvamo ko icyo hamuhamagariye atari cyiza ahubwo ari umugambi mubi ashaka gusubira inyuma kuri iyo nshuro ariko ngo Dr. Christophe Kayumba aramufata aramusunika amutura mu ntebe yo muri salo agerageza kumujya hejuru amubwira ko ashaka ko baryamana ndetse amubwira ko afite influence nini mu itangazamakuru ryo mu Rwanda kandi ko afite n'ubushobozi bwo kwica amahirwe afite mu itangazamakuru aramutse abyanze ngo akaba ari n'umwarimu ufite uburenganzira bwo gutuma atsindwa ngo ko yakomeje kumutsikamira ku ntebe ashaka kumujya hejuru ngo amusambanye Naringwa Fiona we yagerageje gukoresha imbaraga zose amusunikira ku ruhande ni nuko ashobora kumucika afata agakapu ariruka arasohoka Dr. Christophe Kayumba amwirukaho
abwira umuzamu ngo umuhagarike aramwibye. Ubushinjacyaha bugashingira ku buhamya bwa Naringwa n'ubwa Joseph Njuguna wayoboraga ishami ry'itangazamakuru muri Kaminuza y'u Rwanda, wemeza ko mu mwaka wa 2017 Fiona yamugejeje ikibazo yahuye nacyo ubwo umwarimu we Dr. Christopher Kayumba ngo yamuhamagaraga kuri telefone akamusanga iwe mu rugo amwizeza kumusinyira recommendation leta yo kumuhesha internship kuri RBA, akaba ngo yarajyanywe na moto yagendaga iyoborwa nyine na Dr. Christopher Kayumba, mu gihe ngo yarageze iwe yashatse kumukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato ngo bugashingira kandi kuri call histories zigaragaza ko bavuganye kuri telefone ndetse uregwa akanamwoherereza ubutumwa bugufi. Kubirebana n'icyaha aregwa yakoreye Naringwa, Dr. Christopher Kayumba n'umwunganizi we bahakanye iki cyaha, bavuga ko ubwe uyu Naringwa nyine ngo yivugiye ko nta bimenyetso afite bigaragaza ko yashatse kumukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato, ko kandi atari kumukorera icyaha ngo areke kujya kumurega, ahubwo akabivuga hashize imyaka ine yose, ngo ahubwo we na Njuguna yanze kubashyira mu bushakashatsi bahitamo kumubeshyera. Avuga ko ibya Call History bitamuhamya icyaha kuko uyu mukobwa ubwe yivugiye ko yakundaga kuvugana n'abarimu kuko yarahagarariye abanyeshuri, ko niyo yabaga ari mu rugo bamuhamagaraga, ko ndetse ngo banakomeje kuvugana aza no kumutumira mu kiganiro. Avuga kandi ko iyo bibaho kuri bari no kugeza ikibazo ku buyobozi bwa kaminuza agafatirwa ibihano ku rwego rwa discipline. Uko urukiko rero rwanzuye ibi byose maze kubabwira, ingingo ya 21 igika cya mbere cy'itegeko nimero 68 agakoni kaberamye 2018 iteganya ko ubwinjiracyaha buhanirwa iyo umugambi wo gukora icyaha wagaragajwe n'igikorwa kimwe cyangwa byinshi biboneka bidashidikanywa by'intangiriro y'icyaha biganisha ku ikorwa ryacyo, nyuma bigahagarikwa bikabuzwa kugera ku cyifuzo cyangwa bikazitirwa n'impamvu zidakomoka ku bushake bwa nyiri gukora icyaha. Naho ingingo y'ijana na karindwi igika cyayo cya mbere cy'itegeko nimero 027 gakoni kaberamye 2019 yo iteganya ko ubushinjacyaha uwakorewe icyaha cyangwa se abamufiteho uburenganzira iyo baregeye indishyi z'akababaro cyangwa abiregeye umuburanyi nibo bagomba gutanga ibimenyetso byemeza icyaha. Ubushinjacyaha bushingira ku buhamya bwa Yankurije wavuze ko Dr. Christopher Kayumba ngo yamusanze mu cyumba saa yine z'ijoro yaryamye, abona igitsina cye kigaragara kandi gifite umurego, abona ko ashaka kumusambanya arabyuka aramucika arasohoka aramwisha abifashijwemo n'umuzamu. Urukiko rukaba rusanga imvugo ya Yankurije zitahabwa ishingiro kuko avuga ko ibyo byose yabibonye nijoro kandi aryamye, nyamara atagaragaza ko yari yarayacanye amatara. Dr. Christopher Kayumba akaba avuga ko inzugi ziwe zabaga zifunze kandi ubushinjacyaha bukaba butagaragaza neza ibimenyetso byemeza ko urugo rugi rutafungwaga koko. Rurasanga kandi ubuhamya bwa Nahayo nabwo butahabwa agaciro kuko ngo bitumvikana ukuntu umuntu yakwihisha undi nyuma y'imodoka amatara yaka ntamubone ndetse n'urugi rugafungurwa ntabyumve kandi umuntu agasohoka ntamubone, kandi bavuga ko yari yaje amukurikiye amushakisha. Naho kuvuga ko Dr. Christopher Kayumba yashakishije Yankurije mu byumba byose no muri dushe ya muburaha akaryama nabyo rusanga nta shingiro ryabyo kuko Nahayo atagaragaza ko bari kumwe aho hose yamushakiraga. Urukiko rusanga kandi uretse no kuba nta bimenyetso bigaragaza ibikorwa bikubiye mu buhamya
bwaba bombi bugaragajwe haruguru ni ibikorwa bagaragaza ntaho bihurira n'ibiteganywa n'ingingo yavuzwe haruguru isobanura ko ubwinjiracyaha bugaragarira mu gikorwa kimwe cyangwa byinshi biboneka bidashidikanywa by'intangiriro y'icyaha biganisha ku ikorwa ryacyo. Nkuko byasobanuwe rero haruguru urukiko rusanga kubyerekeye ibyaha Dr. Christophe Kayumba aregwa ko yakoreye yankurije nta bimenyetso bihagije rwagaragarijwe rwashingiraho rubimuhamya, naho kubyerekeye ibyaha aregwa ko yakoreye Naringwa Fiona Mutoni rubona ibimenyetso rwagaragarijwe bitera gushidikanya bikaba bigomba kurengera ushinjwa nk'uko biteganywa n'ingingo zagiye zivugwa nyine haruguru. Icyemezo cy'urukiko rero byarangiye nyuma yo kumva impande zose ababurana ndetse n'abashinja icyaha rwemeje ko ikirego cy'ubushinjacyaha nta shingiro gifite ku rubanza rwa Dr. Christophe Kayumba, ndetse rwemeza ko Dr. Christophe Kayumba adahamwa n'icyaha aregwa. Rwahise rutegeka rero kahita arekurwa urubanza rukimara gusomwa ku munsi w'ejo hashize tariki ya 22 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2023. Ruvuze ko amagarama ibyo nyine bikaba bisobanuye ko amagarama ngo y'ibyakozwe mu rubanza aherera ku isanduku ya Leta. Nguko uko Dr. Christophe Kayumba wahoze hari umwarimu muri kaminuza nkuru y'u Rwanda washinjwaga gufata gukora imibonano mpuzabitsina undi ku gahato ndetse n'ubwinjiracyaha bw'icyo cyaha nyine cyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato bitamuhamye akabiburana akabitsinda, ariko bitamubujije n'ubundi kumara umwaka wose n'amezi asaga 4 afungiye muri gereza ya Mageragere. Cyakora ubu ngubu none nyuma y'ubutabera yahawe akaba ubu ari free atengamaye ari iwe mu rugo. Bakunze b'umuryango TV reka mbashimire tuzongera tugaruke mu bindi biganiro nk'ibi ngibi byuje ubusesenguzi ndetse no kurebera hamwe uburyo imanza zigenda ubuzima bwa muntu ndetse n'ibindi byose biba biri muri sosiyete tuba dukeneye kunguranaho ibitekerezo. Ndabashimiye, ni Joseph Iradukunda, reka twongere mu bindi biganiro bikurikira. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje? Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano y'inaji itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, nyarubuga mu kwenga agasembuye, tukabigezweho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemire imbere yo kwanda Maje no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centene House muri etaje ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0788 35 35 38.